Umva rero mukuru wanje, niba uri umugabo nyamugabo, ukwiye gufata icyemezo ng'ic'abagabo. Ririya shano ngo ni umugore wawe, ukarikura hano ritari ryaduhekura, kuko ugereranyije ukareba ibyari rikoreye mama, bitweretse yuko biriya tutabibona byari kudukurizamo kuba imfubyi. Ndumva umwanzuro wafata uruta ibindi byose ari uko uriya mugore wamwirukana. Fazo, hari ibintu ku iyi si bishobora kudashoboka. Icya mbere nakubwira ni nko kunyuza ipantaro mu mutwe. Ubu ushatse kuvuga ngo uriya mugore kumwirukana bisa no kunyuza ipantaro mu mutwe? Umva ngubwire, iyo tugeze kuri ibi bitekerezo bye, nzi yuko hari njyewe nawe usanga umutwe washushe. Ukuzi ndabaza kukugira inama yo kuvuga ngo utandukana n'umugore wawe, ni nguko utagomba gufata n'imyanzuro yo kuvuga ngo ugiye kungira inama yo gutandukana n'umugore wanjye. Wabivuze ukuri pe. Tega amatwi rero wumve, tega amatwi wumve. Ndi kumva. Niba ibintu bibaye, ibintu bikaba bibaye, ariko hakagira ikimenyetso kimwe ubona, si cyo giheraho kikwereka yuko ibyo bintu byabaye ari ukuri. Ariko Niba uri umugabo utekereza neza, manza ushakishe ukuri, ni ukumenya ubone gufata imyanzuro, kuko ku iyi si turiho habonekaho abarengana, hakaboneka n'abagira ute, n'abarenganya. None se ubwo kure nashaka kuruta ibyo niboneye n'amaso yanje, uko kuri kuzaza gusa gute? Ni mu burozi habamo gukinisha? Mu burozi ntihabamo gukinisha, ariko Fazo, jya witondera iby'isi. Nitonde wice ufatanye n'umugore wawe kwica mama, ndi kureba ngo nitonde. Ubwo si nindamuka mbaye uriya mugore wawe azaba Ariko weho ko wagira ngo mu mutwe wawe umeze nk'idegede, uri kubyumva? Wagira ngo mu mutwe wawe hameze nk'idegede. Ibyo bintu bishingiraho nka gute? Kandi uzatuma ngubahuka. Uzatuma unyubahuka se? Ubundi ko wanyubahutse ni guke? Uzatuma nguhabuka pe. Weho ndi kukubwira ngo singomba gufata umwanzuro mbubutse, ngomba kumanza kumenya ukuri. Ngombwira, nduzi ko uri umukura ingegwa mugabo, utari umugabo. Ngombwira umwanzuro wafashe. Nafashe uwo mwanzuro umeze gute? Ahambwe weho ibyo ngibyo bindekere, kuko igisubizo ndaza kukibona mu minsi mike. Uri unaremeye. None se Unaremeye ubaye ico ndazi mu muryango kano. Ariko Fazo, reka nze ngubaze ikibazo kimwe. Icyo uri guha agaciro ni ukwirukana, nduha agaciro kuvuga ngo gumaho. Ese uwo muntu we wakoze ibyo ngibyo muvuga, aramutse asabye imbabazi y'ibyo yakoze, akemera kubaho? Ubwo imyaka ko zigiye kuba 3 bibaye, hari intambwe yari yatera wenda izo mbabazi ngo azisabe bazimwime? Okay, ahubwo Uretse umutima mubi n'ubugome bumwihishemo, nawe no kuba yarakugize ico ndazi, niba yarakugize débile, niba yarakugize icahice, niba uri itorosho mw'iyi nzu, nayo wicurica. Fazo, ngurikije ahubwo n'agasuzuguro nzuzugura wageze no mu rwanjye, ntacyatuma numva ibyo uvuga, kuko bishobora no kuba birimo akagambane. Mvira mu rugo. Nzarinda gupfa ndetse no kuva mu buzima ndigeze mba ngawe, kuko n'Imana nibona ngeze aho gusuzugura ngawe, nzashobora nzitahire, kuko nzaba mbaye umutako ku isi. Rero mwana wanjye, nta kindi nshaka, nkurira ishyano mu maso, ibindi bizaza nyuma. Okay, icyo uri kuvuga cyo kirumvikana, ariko nanone ntabwo n'umugabo wo gufatiraho imyanzuro zihubutse. Ndaza kugusubiza nyuma y'igihe gitoya. Erega mwana wanjye, ntari ukuvuga ngo ni imyanzuro, ni ugufata imyanzuro ihubutse. Umuntu wifuje kukugira imfubyi, mwana wa, uri mukuru, tekereza nawe, utekereze uriya mugore wawe. Niko wambwawe, ugarutse kuza gusahura imitungo y'umuhungu wanjye. Umukecuru, niba nanjye kureba mushiki wanjye hari ikibazo? Mushiki wawe sije kumureba ngo akumarire iki? Nose ubwo ibyo twari turavugana mbikubwira? Ibyo mwari muravugana, usibye gusahura imitungo y'umuhungu wanjye se hari ikindi ukeneye? Hari izo ubonye mfite? Ndaza ufite, ariko mukanya agiye kuza umutakire ngo iki n'iki, ngo twaburaye twagize ute, usanga afashe ibirayi by'umuhungu wanjye, nimba ari ifu, nimba ari umuceri, ngaraguhaye, ngaho ashinzwe kubahahira. Mutakire se none mutakiye kangahe urukumbura? Ngufashe kangahe? Kari kureba uko gasa. Ese ubundi ubushize ndi wabijanye? Nimba narabijanye si ari ibyande? Ni ibyawe ariko. Ye, nshimye ko uvuze ngo ni ibyanje, none ubu uri kugira ngo ujyane Ari wowe ibyanje wabimbaye kureba. Ariko. Sinabiguha, ariko ni ibyande? Subiza. Iga ahubwo nawe mushiki wanjye niba ari Uje he? Uje he? Ko mukecuru. Herika mukecuru, umukecuru si ninde? Sintabwo uri umukecuru. Umukecuru ni nyoko we masikaza. Ongera umfate ku ngufu ngwereke. Ngombwa ki umukecuru ubana nawe? Ku ngufu ngwereke. Mukecuru. Twanjye ntabwo uransika. Mukecuru have. Uransika umfate ku ngufu. Njyewe ngwije ntabwo wansika. Mukecuru ndakura. Mugenzi cya mukecuru. Dore iyi ishaka kumfata ku ngufu. Ingana gutya. Avuta mwica mukecuru, avuta mwica. Kandi nyisha nk'urukureba mwaruzi. Iyi shano si yo yakuzanye. Iyi mbwa ntabwo ari iyanyu. Vuga, vuga. Mbwira ni imbwa atari iyanyu. Genda bica mwembi. Aba Mwembi mukecuru, ndabica. mukecuru, utabica, utabica. Mama, nibiki? Dore iyi mbwa ngo ni musaza wa Danize, ngiraje ngishaka kumfata ku ngufu. Iyi mbwa ntishaka kukunyegera. Ingana utya. Nayihina kandi. Kano gashyano. Nayihina. Nshimiye ko wabanye natwe watubwira amasaha hatubwira ubutumwa kazi nta izina cyane. Mana rero, ndagushimiye ko wampaye ahantu heza. Mana, ariko reba bino bibazo ndi gucamo, nuramuka ubingishije nzashima izina ryawe. Mana rero, ndakomeza ngo ukomeze ubane natwe, bigusabye mu izina rya Yesu Kristo. Denise, humura, ibibazo uri gucamo Imana iri kumwe nawe, kandi usigaje igihe gito ugatabara.